amaze kongera amasezerano muri Madrid twa Gonzalo Garcia. Mwana muto cyane wabikoreye Academy Graduate y'ikipe ya Real de Madrid 2030. Myaka 5 y'amasezerano. Akaba avuye mu bato yaragraduatinze ajyanwe mu ikipe ya mbere. Agiye mu ikipe ya mbere. Agomba kwambara nimero 9 mu mugongo. Kana abanyamatafata umwanzuro se. Nabonye rwose. Reka niba yisinyanye. Endrick 16 se. Kereka niba yisinyanye ko Endrick nabonye bashaka kumukubita icyana Cortegana. Shiti yanjye Cortegana kuri The Athletic. Comunicado official. Real Madrid and the Gonzalo Garcia have agreed to extend our player's contract. We will keep him in the club for next 5 seasons until June 30. Kugera mu 2030 muri Kamena. Akaba yigiye mu ikipe ya mbere. Avuye muri Academy. Hanyuma Mario Cortegana aravuga ko Endrick ari uzambara 9. Kylian Mbappe akambara 10. Gonzalo Garcia Jone nabona Garcia amubwira ko azamurebera 9. We yahita yambara 16 ya Endrick. Ubwo yahita yambara 16 rero. Bagurana? Ya. Kuko iwe nta nimero yo mu ikipe ya mbere yagiraga. Ariko niho Madrid itangaje amasezerano ye ntibijyane na nimero. Nimero ntago barayo official. Ariko kuko bari byagombaga kwita bijyana. Byagombaga kwita bijyana ariko ntayo batangaje. Nabonye ariko nanuza arekerereje. Nde? Arekereje wo bita Dini Hausen. Mu gihe yasohoka nimero 4 arayireba agahita avuga ati ndahita nyambara. Ifitwe nande? Nimero 4 si ya David Alaba harya. David Alaba. Ni ya David. Alaba yaramusi. Bamusabye gusesa amasezerano aravuga ati ariko usko musetsa. Ati ni gute kuri $15 mwembwe hano buri mwaka. Mushaka ko dusesa amasezerano nkajya ahantu na kipe mfite. Bashaka ngo nsubire mu cyaro. Ingo yasetse Madrid cyane. Nanjye naguseka cyane. Uhebwa $15 ku mwaka. Naguseka. Avuga nturi hasi. Avuga watsigisha kutandeba. Sinjure gute. Obita Orea Sporting Director wa Mwitande. Kumunda kumwibagirwa cyane. Santiago Solari yatoje ore yarataruka muri 2019. Officially Endrick is Real Madrid's new number 9. Mario Cortegana makuru ya Madrid abafite ya ndani cyane. Solari yegereye arabarambwira ati se waretse tugasesa amasezerano kubona imvune zakumaze. Ko wigeze no gutekereza kuba wareka umupira w'amaguru muri sezo hagati. Kubona tuzanye abadefense nimero 16 nkuko nabivugaga. Ni yambari ya Endrick. Musi cyenda vuze ni yana. Ni ya Endrick. Cyenda Endrick 16 niyo yarafite. Kera hose. 16 Endrick yarafite. Umva Gonzalo Garcia nta nimero yagiraga muri equipe ya mbere. Onda kubigaruka ore I muri La Liga. Ko bya bintu za 90 ntago zijya zibaye. Bavuga ngo equipe ya mbere igomba kubigizwe n'abakinnyi 25. Nimero z'abakinnyi bo mu ikipe ya mbere ni rimwe kugera kuri 25. Umukinnyi wese uzabona yambaye nimero itari muri izo ngizi itari hagati aho ngaho uzamenye ko ataba muri equipe ya mbere, azamenye ko ari umukinnyi wo muri Academy. Uyu mwaka ngo Mastantuono ni uzambara 25. Okay, azafunga squad kuko rimwe 13 23 niba nibuka neza ziba ari iz'abanyezamu. So nibyo ngibyo. Rimwe ya Thibaut 13 ya Runini. Muri no yambara 23. Kanze mbi confirme neza. Nibyo ko kumugira amasezerano y'imyaka 5 bivuze ko nta mwataka bari mu gihe mu myaka iri imbere baramwubakiraho cyangwa se bamuzamu rikizere. Ego. Rimwe 13 cyangwa 25 nizo zigenewe abanyezamu. Okay. Hanyuma abariza team 23 ni ya Mendy. Abariza team bambara 26 kujya kuri 50. So nibyo arabaho yarabyanze gusesa amasezerano. Ariko wabyemera. Ago bikunda rwose. Ndahari. Najya guseka. Tuze mu Mastantuono 25 ntayo bamuha rero. 25 ni abanyezamu. Kwanza nzafasha Autriche mu gikombe cy'isi twikarifiye. 15 musesa sesi iki? Sensese. Ariko bonye aho bagwa 20 wasesa. None ko inego ntagiye kugenda. Inego yabasatse. Ndabasetse cyane musiyeza tugenda twambuke tugenda mu byukuri. So nari mbikomoje ko bakinye match ya gicuti y'imyitozo. Kavuga muri ubwo buryo. Ibitego 4-1 ndavuga Real Madrid itsinda ikipe yitwa Leganes.
ngira ngo ni match ibitego birimo bya Brahim Gonzalo Diaz Galicia kari muri Real kuva 2014 nakana kahakuriye burya no ina mwana wakuriye hari kahakuriye 11 ampushuri Man City za kukiba akoshemana irongera akakarura igitego cya Gyokrees Brahim Diaz ndetse na Militao ndetse n'umwana uri kubafasha imyitozo yitwa Thiago Pitach ni centre defender niba ntibeshye kano gasore ka Thiago Pitach numva araka centre defender kari kubafasha mu myitozo adera ni match y'imyitozo nekereza ko ari byinshi wenda cyangwa se bikeretse mutoza Zabi Ahonzo ndetse n'ibyo kugenda bashyira mu bikorwa by'imyitozo itambutse nibyo ni match bakinnye na Leganes yo kugira ngo barebe ko nyuma yo kuva mu gikombe cy'isi cy'amaklebe batangiriraho gake gake mbere yuko bitegura shampiyona kuko nayo mu gihe kitarambiranye iraza kuba itangiye shampiyona. Ni match David Araba yageragejwe hagati muri mediane ariko nabwo wagiye masimbuye tozagira ngo arebe cyo yamuhereza muri mediane. Ku bakinnyi umutoza yari yabanjemo n'abakinnyi nabonye barimo na group ikomeye. Ni match yari yashyizemo abakinnyi bakomeye nizamu ya Thibaut Courtois, Dani Carvajal yari yagarutse ku ruhande rw'iburyo, Asensio na Dean Howson bakinaga mu mutima wa defense, Alvaro Carreras yakinaga ku ruhande rw'ibumoso, hagati mu kibuga yari Valverde, Dani Ceballos na Brahim Diaz, uruhande rw'ibumoso rwacagaho Mbappe, Vinicius Junior yacaga iburyo, Gonzalo Galicia yakinaga nka nimero 9. Ngira ngo abatsinze bo bagarutseho n'ubundi Dean Howson yaje kwigaragaza na Thiago Pitach Tego bine kuri kimwe rwose igitego yatsinze kuri assist ya Mbappe. Tego bine kuri kimwe ni match nyine nkuko babivuze ni match y'imyitozo bahise ngo ni match y'imyitozo ariko bakinnyi benshi bagiye babahereza iminota bana benshi bagiye bahereza iminota n'abandi babanje hanze nabo mu cyo cya kabiri. Zabi Alonso yagiye abashyiramo. Zabi Alonso yatangiye kubona inshundura muri Espagne akina na Leganes. Wari umukino uri utemera amakamera nta banyamakuru, wari umukino wabaye mu muhezo. Itsinda Leganes ibitego 4-1 urebye yanabanje gukinisha abakinnyi batamenyerewe muri 11 cyangwa se badasanzwe bakina abenshi muri bakwera yuko wari umukino wa mbere nyuma yuko bavuye mu biruhuko by'igihe gito bavuyemo batinze kubera bo bakinnye igikombe cy'isi ariko abasore nka Brahim Diaz, Dean Howson, Eden Militao n'undi mwana witwa Pitach baza kufasha gutsinda Leganes ibitego 4-1. Urebye uyu mukino ni umukino nanone Zabi Alonso yakoresheje muri gutegura umwaka w'imikino utaha kubera ko urebye n'uburyo yawukinnye uburyo yapanzemo ikipe nubwo umukino abereye mu muhoza ariko yakinye systeme ya 4-3-3 si systeme yakinye mu gikombe cy'isi twabona arimo aragerageza ibindi cyane imikino myinshi akinisha abadefenseur batatu ariko kuri inshuro yakinisha abadefenseur bane inyuma barimo Eden Militao na Dean Howson. Imbere ntago arimo imbere yatakishije Mbappe, yakinishije Vini, yakinishije n'uyu musore uyu Gonzalo Garcia. Ubona ko hagati mu kibuga nayo yakoze impinduka zanamo abakinnyi badasanzwe bamenyereyemo babanzamo ariko urebye ni match yindi yari ni ya mbere bakinye kuva bava mu biruhuko yamazemo iminsi igera hafi ku byumweru bitatu. Yari match yo kugerageza kongera kugarura fitness y'abakinnyi bamaze iminsi bakora imyitozo hari ya Valdebebas igihe kitageze no ku cyumweru ko bagarutse na kimweru kirenga bavuye mu biruhuko. No match yo kongera kubagarura yo kongera kubareba. Amakuru avuye muri Madrid avuga ko abakinnyi bose ifite squad ngo bishimye bashaka kuhaguma ngo nta mukino umwe uragaragaza ubushake cyangwa aba team ye aba agent barabwira ikipe ko bashaka gusohoka. Ubwo ngo bose bishimiye ibya Zabi bishimiye kuhaguma ngo byaba ari amahirwe ariko urana kari ikipe nubwo abahari bahaguma iracyakeneye izindi incoming iracyakeneye abandi bakinnyi yinjizamo. Ubona ko haracyari ibyuho cyane hagati mu kibuga. Nimero 6 urebye mu defense nawe bamonye ntibyaba bibi nubwo ikihutirwa cyane urebye byaba nimero 6 ariko ne equipe ikinye match ya mbere indi mikino official gishuti izakina muri pre-season ariko yari umukino kubanza kureba urwego rw'abakinnyi bavanye mu biruhuko. Icyo ni kimwe. Ikindi kiri muri Madrid ni ibigenda nihinduruka cyangwa se nihinduranya ry'amanimero. Nyirango mu kanya gato nibwo nabonaga bavuga ko uyu musore Endrick ashaka guhabwa nimero 9 yabaye Ihaye Galicia
uyu munsi yakinanye 16 yakinye match afite 16. hari amahirwe hari option ebyiri ko bayiha Garcia cyangwa bakayihereza Endrick ariko amahirwe menshi ari kuri Endrick kubera ko muri abakinnyi bombi bavuga yuko ngo ari umwe ushobora kuzatizwa byarapfuye bya Endrick nyine muri bombi ashaka kuzatizwa Endrick agize ikibazo cyane erega na Gonzalo bavuze ko ashaka gutizwa nubwo umukinnyi gishaka kuguma mu equipe Gonzalo ntago Alonso yababwiye ati nakorwaho ariko abanyamakuru namwambike nimero 9 iranamubereye indese Garcia oya nagameze ukwezi kumwe tumudereza umwana nimero 9 nubwo idafite amateka menshi abana se benshi ko bari kwifuza na Dini ngo arifuza nimero 4 nanyi harya ntago in the future Araba ifite kandi Araba ntahaza yango turabizi ko yambara ariko Endrick nk'umukiriya wamutanze nubwo agize igikombe cy'isi cy'amaklub cyiza ntabwo kutaza Endrick nubwo akiri aho ngaho nkeka ko byagorana yuko yamutwara inimero baprefeye umwe azajya yambarira Endrick ariko niyo yamino singa subwimwa yazayambarira muri gym Garcia iminota kuri buri match icyenda rizakina Mbappe nk'ibisanzwe ariko kuri buri match azabona Garcia azajya akina ibe mike cyangwa byinshi rikazajya kuko ubonye ukuntu Zabi Alonso yamuvuze nabonye Zabi Alonso avuga Gonzalo Garcia shamita mvuga ni rwose Endrick wakoze wrong choice byese binagaragara n'amahirwe ashaka kuzakura undi mwana makandi kavuze ngo aka academy ndakazi nzi potential abakinnyi bafite bakavamo ni umuntu umeze nka Raul Gonzalez ati yo mureba akina nyibutsa Raul Gonzalez akajya mushyiramo mu cy'amaklub tawapi agira icyakora agitsinda akagishyiramo agitsinda ningo ari mu Buyapani ngo ari yamubanje akagishyiramo akagitsinda na assiste zinga ebyiri Gonzalo Garcia biragaragara ko barimo kumuteguramo umukinnyi uza profile Jose Rumbega kwa kundi bavanga ibyo twapanze byanze noneho reka tuza n'umutabazi kuko hari n'abakinnyi bagira n'amahirwe gutyo akabazwiho ko yajemo umukeneye wabuze igitega kiguha buriya n'amahirwe iyo yigaragaje ku mutoza ukiri mushyashya bita bigena ahazaza hawe mu ekipe no muri projet ziwe ndabona Endrick ari ufite amahirwe yo kwambara nimero 9 Real Madrid ikurikiza ntabwo yitaye kuba uyu musore ashobora kuzakina iminota myinshi cyangwa se apreferwa cyane na Zabi Alonso ahubwo yitaye kuri kuwatanze undi muri first team Endrick na Gonzalo Garcia yes kandi watanze undi ni Endrick ikindi ni umusore Franco Mastatuano ugomba gutangira imyitozo ku wa 4 ari nabwo nabonye bavuga ko aribwo bazanamugaragariza bazamupresenta hariya bamugaragariza abakunzi b'ikipe ya Real de Madrid n'umukinnyi na Zabi Alonso yatangiye gutekereza ko muri absence ya Jude Bellingham wabazwe urutugu hari amahirwe menshi yuko ngo azamukinisha hagati mu kibuga akatangira amuhereza umwanya ubwo bitanze umusaruro twabona Mastatuano utangiye ko n'umukinnyi nubwo ari abantu bumva imyaka yagize 18 vuba aracyari mutoya ntabwo bigaranta yuko ngo azaza ngo aba ari umukinnyi uzaza kubanza gutizwa cyangwa kubanza kubura umwanya uko byagenze kuri ba Dagure n'abandi bakinnyi we n'umukinnyi Zabi Alonso ashaka kuza atamushyira mu ikipe ya mbere kandi akimpressinga akahita atangira umustata okay ngiyo ni Real Madrid ari Endrick na Gonzalo Garcia umuremure ni Garcia Endrick ni mugufi pe batangiye kugiramo akantu kakoba barana abahaters akoba kita ariko umuntu anarakena yitoje iminsi 5 ine amashota ngahise muri mu minota hafi ryinga umutoza yaravuze ngo akoze session 5 kuva yahagera aravuga ati session 5 ntabwo zituma umukinnyi ashobora kuba kwisanga mu bana Kylian Mbappe yageze kuri juni ya 15 abantu bamuvugira izindi uramaze gutsinda ariko ibyo nibikuro pressure game yabanje mu kibuga pressure igomba kuba ariko nk'umuntu uzi iby'umupira ntago umukinnyi kuri match ya mbere wavuga ngo uramubanje aracyari kare ashobora kugera kuri juni ya 15 hakina arakora kuri cyane nibishoboka se yakanga byabaye byinshi 15 ego uziko ashaka kugera kuri juni ya 15 atsinda nk'ibitego bibiri gitutu cyabari cyinshi mbona nyiri tukingana gutya muri pre-season urumva muri championnat byagenze bite ko muri ngiye na Fuad twamanutse hano muri Essentiel kuri juni ya 10 muri La Liga dufite ubwoba yari 11 yari juni ya 11 tuvuga tuti giye kuba flop agiye no twatangiye kuvuga ko asigatuma na Real kire nabi ariko nyuma ya juni 3 arafite hat-trick oya haracyari kare top scorer gusa n'umutoza icyo nabonye ariko organizinga nuko ataribona mu buryo bw'imikinire ya Arsenal arabivuga kandi nayo mpamvu yavugaga ko session 5 zitaba zihagije ku mukinnyi nkuriya gusa
akeneye kumuhinduriraho cyane umuntu witwa Martin Odegaard kuko ni uri mu buryo bwiza bwo kuba yamukinisha akareka guhengamira ku ruhande rwa Bukayo Saka donc ibyo azakora byose bizabishingiye kuri Martin Odegaard cyane uriya Bukayo Saka we Gyokrees we Bukayo Saka we n'amakuroses kuko Martin ariwe biragoye ariko bigomba gushingira kuri Martin Odegaard cyangwa se Martin Zubimenda akaba wa mukasera uhagaze neza Raisa akegera uriya mukiri akamuha kuko ari uburyo Gyokrees yiyambura abadefanseri agasa nk'uhengamiye ibumoso akunda amaprofone agasa nk'uhengamiye ibumoso noneho ugacomeka umupira imbere agenda noneho awusanga asa nk'ujya muri penalty awusanga akunda amaprofone umukiriya nka Martin Odegaard agomba buriya Gyokrees wama nka Bruno Fernandes yatsinda ibitego nka 20 icyo ni kimwe ariko akaza n'ikigendanye n'umutoza imikinishirize y'umutoza kuko sinyeka ko Deus ngiye ku bigendanye n'imikinire iyo umukinnyi agomba kugerageza kureba uburyo nyine ariyo yamukinishamo kuko simbona kuvuga ngo gutekereza iryo zina ryaza muri ekipe ya Arsenal ntabwo abakinnyi Arsenal ifite bakontribuye cyangwa se badistribuwa imipira kandi nasinzi ko baba ari babi cyangwa se wakerensa ubushobozi nge nkabona ikibazo nubwo yego I agree ndi kumwe namwe haracyari kare kuko bundi muri pre-season bimwe mu by'umutoza bashaka kureba nibigendanye wenda n'amayeri y'umukino ntugukora mentality y'abakinnyi n'ukureba uburyo wabazamura ku rwego ruri physique bigendanye no kuzamura iyo myuka n'ibindi aricyo kiba kigendere muri pre-season ariko at the end of the day ana amakipe asaba byinshi surtout abakinnyi baza kuri expectations ziri ku rwego rwo hejuru Mikel Arteta nge mbona ari we wakagombye kwiadapta ku mikino yande ya Victor Gyokrees n'ubundi nicyo asaba kuko kadukoresha urugero rwa Erling Haaland tujya dukunda kubivuga hano basinyisha Erling Haaland muri Man City ikibazo Pepe Guardiola cya mbere bamubajije bati uburyo bw'imikinire ya Man City urabona yari ya equipe yashobora gukora amapase nka 40 muri box cyangwa se muri final third riboka ya City yabarero wasane na Raheem Sterling yakinaga amapase menshi cyane menshi iri ku rwego rwo hejuru babaza Pepe Guardiola uyu mukinnyi nibyo ni goal scorer n'umukinnyi mwiza ariko zira pase zawe ntazazibasha uzakora iki kugira ngo mubyazemo ibi byiza bye tubona none ahangaha uko yatsindaga ahangaha Pepe Guardiola aravuga ngo wowe ntafite ubushobozi bwo guhinduka ariko njye mfite ubushobozi bwo guhindura ikipe yose ikazakina mu buryo bwa Haaland mbona na Mikel Arteta akwiye gukora icyo kintu koko nibitaba guhimbana bya ni Paul Scholes yavugaga ati nibyo ikipe yabonye umukinnyi mwiza ariko si we choice ya mbere y'umutoza turabyibuka ko yari Shesko arabati mbona rero na Mikel Arteta kuko afite goal scorer bano abakinnyi nk'aba ngaba n'abakinnyi shyira umupira imbere kire mwiza nta kindi ariko namwe mitego yatsindaga muri Sporting yimvovingaga mu mikinira subiraga inyuma twaje tubona itego yatsinze yasunyuma agasoka muri box akimvovinga mu mikinira agakina wenda n'abandi bakinnyi akabona gutsinda gusa aracyari kurabona ko expectations ziri hejuru cyane kuri we banariza umupira akoze urya ukinnye urya utanze uburyo ateyemo hakiri kare gutya urana ko haracyari kure kugira ngo ujije imikinire n'imyitwarire yiwe ahubwo ibingibi ni bihereza isomo yaba Arsenal cyane cyane umutoza Mikel Arteta kuri pressure na expectation bazagira kuko ubu ntago bazabasabwa gutsinda gusa n'uburyo batsinze banakinyi bazavuga ngo watsinze wakinisha ute Gyokrees watsinze wakinisha ute abakinyi bawe imikinire yose urana ko bazajya banariza buri kantu kose Arsenal zafite expectations zirejuru cyane muri mwaka ugiye kuza ndabona abantu bavuga ngo ni flop abandi ngo kuki ngo Joao Pedro yaje ngo agahita atsinda match ya mbere birashoboka ushobora gutsinda match ya mbere bikahita birangirira ushobora kuza ugatsinda match 3 za mbere ukazasanga nizo zonyine utsinze ariko ushobora no kuza bikakugora njye mbona kuri uyu musore nk'uko Clarisse na Antonio yatsinze kuri debut kuri Arsenal uko ubundi umutoza niwe ure mu buryo iyo azanye umukinnyi nk'uyu nguyu ni umukinnyi uri mu bakinnyi 30 bahatana Ballon d'Or ni top scorer amwe mu top scorer muri ligi ya Portugal imyaka 2 yikurikiranya so icyo umutoza agomba gukora ni ukumenya icyo yakiriye n'icyo umukinnyi afite ubushobozi noneho akamwubakiraho umukino akavuga ati
Bukayo Saka byari ngombwa ko imipira yose twayikunyuzagaho ubu noneho tugiye kuyinyuza kuri Victor Gyokrees tugiye dufite umuntu ufite ubushobozi bwo gutsinda ibitego 30 mu gihe mwebwe mwari mufite ubushobozi bwo gutsinda ibitego 15 ubu tugiye kumuremera imipira ariko ngiye mbona niba Kai Havertz ashobora gutsinda 13 niba bashobora gushyiraho Merina agatsinda 9 muri ari imbere ari nka rutayizamu mbona bitazagora oya ikindi kiza mbona bitazagora uyu mukino uyu musore Victor Gyokrees ikindi kiza nabonye cyangwa nakunze cyatangajwe na n'ikipe ya Arsenal no gutekereza kumuha zira set pieces cyane penalty birakwiye urumva bwo ubwabyo Deus y'umukinnyi aje akazira kuri icyo kintu icyambere urumva ko barashaka kumusapotinga kuko turi bukukuni musore yavuye muri sporting oya birakwiye ni n'umuntu warwanye ku giti cye uburyo bugaragara ashaka kujya mu ikipe ya Arsenal nibyo hari igihe nyine basanzwe bafite penalty teka unazitera neza yitwa Bukayo Saka ariko ku nyungu yo guha n'agaciro n'umukinnyi winjije muri buka Haaland igihe nkunda gutangurira kuri Haaland yasanze Kevin De Bruyne ariwe penalty teka ariko muri bya bitego 38 menya yatsinze hari harimo ama penalty nk'icumi